Okay, murakoze nanjye banyita Ngoga. Kindi nyine naje gukina hano muri filime nyine igaragaza ubuzima bwa Germany n'abadutinye muri karitiye uburyo nyine bari babayeho kera nyine muri karitiye nyine cyangwa hano banzi ku izina rya Ngoga Freddy, ariko nyine muri movie nyine production nyine nda gukina banyita Yves. Aba ni bagenzi banjye ko mubabona ni aba actors beza cyane, nanjye ibintu nyine nabikunze cyane kera nyine mpeti bitewe na past yanjye nyine, kuko ibyo twabikinaga nyine apeti murabizi hari akutere tukijyayo wavaga yushonje cyane cyane bitewe n'uko umuguzi wanyu wavuye utavomye utagiye gutashye utajyanye n'abandi, bikaba ngombwa kujya kwiyumvisha ngo abandi wenda abahazi murahazi kwa Nyiramfisi hirya ikayikuru. Hanyuma nyine tugacukura ibijumba tugateka za Nyarunonko abasore nyine baturuta bakaziryamo urugero wenda ya myaka irenge kuvuga umwe mwita Semitwe. Ya of course nyine ibintu nk'ibyo byarabaye nyine ariko cyane kabisa yo ndashimiye cyane keep it up na bakanyamarere gasuza no mujama bita Drake mujama bita Deshiri n'andi bajama wanjye bose muri rusange tu gusa nyine yabo mu buzima bwacu tugomba kubakina kandi biriho ariko kuvuga. Can you answer me? Would you charge me? Charge me?